amakuru yawe meza amazina yawe nahe amazina yanjye nitwa Mwiza Oliver Mwiza Oliver okay urifuza kuvuga mu ruhe rurimi kinyarwanda nakoze Izraho Mraho tugire kumushinga wawe vuba vuba witwa guteza imbere ibikorerwa mu Rwanda mbinyuje mu bukerarugendo impamvu natekereje guteza imbere ibikorerwa mu Rwanda mbinyuje mu bukerarugendo nukora ko igihugu cyacu kirimo guteza imbere Visit Rwanda ikaba irimo gutuma tubona abakerarugendo benshi ariko bakaza gusura ibyiza dufite ariko tukabonera no kubereka ibyo dushoboye gukora twebwe nk'abanyarwanda murakoze thank you Charlie what is your verdict yes or no good luck thank you James yes Thank you. Evelyn? Yes. Thank you. Good luck.